Nyimirango y'ikaze wese bo kubana natwe kuri televiziyo y'u Rwanda. Igihugu kazi ni Twanduru Kariba tugiye kurebera hamwe uruhare rw'urubyiruko muri gahunda ndi umunyarwanda. Iyo tuvuze ubunyarwanda ni ikintu gihoraho, ni ikintu tugomba kubana cyo umunsi ku wundi. Imyaka irashize ino gahunda tuyizi ndi umunyarwanda, ariko tugiye kwaza dusubira inyuma gato mu mateka turebere hamwe ese tuyikomora hehe kubera ikino gahunda isa nkaho irimo kwibutswa cyane cyane urubyiruko uyu munsi. Ibi mpamvu tubivuze nuko tugiye kubisanisha na raporo ebyiri zimaze iminsi zishyizwe ahagaragara. Raporo zahuriranye n'igihe cyo kwibuka ku nshuro ya 27 Jenoside yakorewe Abatutsi. Raporo yakozwe n'igihugu cy'Ubufaransa ku ruhare rw'Abafaransa muri Jenoside yakorewe Abatutsi bahera mbere yaho hagana muri 1990 kugera 1994, ndetse akaba na raporo u Rwanda narwo rwashyize ahagaragara yitwa News Report, nayo igaragaza uruhare rw'Abafaransa muri Jenoside yakorewe Abatutsi. Ese urubyiruko ibi bivuze iki, bisobanuye iki? Ndi umunyarwanda kugira ngo tutongera kwibona mu macakubiri mu byatumye ducikamo ibice bituganisha kuri Jenoside. Ino raporo isobanuye iki, niki tuyivomamo ku buryo dushobora kuvuga ngo mu myaka 50 iri imbere cyangwa se mu kirekezo 2050 urubyiruko dufite bazafite u Rwanda ki? Muri studio ntabwo ndi jyenyine, nkaba ndi kumwe n'umunyamabanga leta muri Minisiteri y'Urubyiruko n'Umuco Honorable Bamporiki Edouard. Tubaye ikaze. Murakoze cyane. Aza kudufasha kurebera hamwe by'i raporo ndetse na ndi umunyarwanda muri rusange mu rubyiruko bisobanuye iki. Twaba turi kumwe na Honorable Imaniriho Clarisse, akaba ari umudepite mu nteko ishinga amategeko, akaba by'umwihariko ahagarariye urubyiruko. Tubaye ikaze. Murakoze cyane. Nanone tukaba turi kumwe na Marie Chantal Nduhungirehe, akaba ari umwanditsi ya Jenoside yakorewe Abatutsi muri 1994 yabaye atari mu Rwanda, amaze imyaka myinshi abahanze, ariko numwe mu bahangana ku mbuga nkoranyambaga, bahangana rwose n'abantu bahakana bakanapfobya Jenoside yakorewe Abatutsi. Uraza kutubwira byinshi byimbitse uburyo mu bikora muhangana ndetse n'izi raporo icyo zigiye kubafasha muri uru rugamba. Tubaye ikaze. Murakoze cyane. Tukaba nano turi kumwe na Theophile Twizeyimana, akaba ari komiseri w'ubutabera ni muri GAEG. Theophile, turishimiye kubana namwe. Murakoze cyane. Ndagira ngo ntangire nakira Honorable Bamporiki kugira ngo dusobanukirwe neza, nago tubaze turebera hamwe ndi umunyarwanda icyari cyo. Ndi umunyarwanda ni gahunda yaje imaze imyaka, ariko iyi gahunda urubyiruko ugasanga bavuga ngo aho nibireba ababyeyi abantu bakuru. Twaye dusobanukirwe gatoya na ndi umunyarwanda mbego tuza kwinjira gatoya muri zino raporo ibiri ya Declare ndetse na News Report. Murakoze cyane. Ubundi ubunyarwanda ni umurage w'ibihe igihe kirekire, aho amaso yacu abasha kugera duhereye nko kuri Gihanga Ngoma ijana, ubona mukure mu Rwanda nk'igihugu kucyagura mu buryo bufatika ndetse no mu ntekerezo zabwo. We yabikoraga n'abo bakoranaga mu bucurabwenge bw'igihe kirekire bare mu Rwanda rw'umunyarwanda ufite ubunyarwanda nk'intekerezo imuganisha aho ashaka kugana. Kugira wenda nk'abakiri bato banabyumve, urebeye u Rwanda mu mbibi rufite ibihugu bituranye, tugafata nk'ingero ku baturanyi. Buriya twebwe iyo tuvuga ndi umunyarwanda, hakurya y'imbibi bashobora kuvuga ndi umugande, bakavuga ndi umurundi, bakavuga ndi umuzayirwa cyangwa ndi umukongomani, bakavuga ndi umutanzaniya. Ndi ni wowe, ariko ukurikizaho isano muzi cyangwa identite yawe, icyo uri cyo, guhera mu bakurambere kugeza kuri wowe no kuzakomeza imyaka yose u Rwanda ruzamara. Abakurambere bacu barabahanga cyane, bahuzaga igihugu dusangiye nk'umurage gakondo, bahuzaga intekerezo dusangiye, ukwemera dusangiye, umuco n'indangagaciro dusangiye, bakabihuriza mu kintu kimwe cyitwa ubunyarwanda. Bari babizi neza ko tuzagira ibintu byinshi bidutandukanya. Muvukana muri batanu, batatu bakaba barebare, babiri bakaba bagufi. Muvukana muri barindwi, bamwe bakaba bagaturika, abandi bakaba abamizirima, abandi bakaba abatizera. Muvukana muri babiri, umwe akiga undi bikamunanira. Ariko ibyo bintu byose iyo mufite ikibahuza cyitwa igihugu, mukagira ubunyarwanda mudasiganaho, iyo mugeze igihe cyo kurwanirira icyo muhuje, iyo mugeze igihe cyo guteza imbere icyo muhuje, nta uvunisha undi, ahubwo buri wese azana intwaro afite. Ubu rero abati ikintu kibagora nuko iyo uhereye kuri Gihanga Ngoma ijana ukagera ku mwami wa nyuma, usanga abakurambere bacu mu ngorane zose bagize bagiye barinda ubunyarwanda. Mu ngorane, mu ntambara barwanye, muri intrigue z'ibwami aho habaga ibibazo, byakomezaga gushyira u Rwanda imbere. Ibibazo byose wagira ugasanga abantu ntibasitara ku Rwanda, u Rwanda bararurinda, kugera noneho
tugize igihe cy'ubukoroni. Igihe cy'ubukoroni nabwo ntabwo twahise dutakaza ubunyarwanda, byafashe imyaka myinshi. Iyo uvuye ku mwaduko w'abakoroni ukagera muri 1994, mu by'ukuri imyaka 100 iba yageze. Imyaka 100 abantu barwana no guca abantu mu ibice, bigafata nko mu myaka 60, bigatangira kugira ingaruka mu myaka tukagira 94, noneho abanyarwanda batinyuka kwica abandi. Ni ukuvuga ngo cya kintu cy'isano muzi cyari cyamaze kwangizwa, ariko byafashe igihe. So, politike rero ya FPR nka ruling party, nk'abantu barwaniye impinduka ngo bavane u Rwanda ku manga, babaye nk'abasubira inyuma imyaka ibihumbi, bajya gushakisha isano muzi. Baravuga ngo ingorane zihabaye zose nta kindi kintu turi buzane, turi burwanishe, turi burwanire, turi buharanire kuzageraho kitari ubunyarwanda. Ubwo bunyarwanda rero kubera ko twabuganiriye amateka ya vuba y'ubukoroni yaratugize abahutu n'abatwa n'abatutsi, byararuse ubunyarwanda, byabaye ngombwa ko abantu bakuru babanza kumva ko ubwo bunyarwanda bwagaruka bugasumba ubuhutu n'ubututsi n'ubutwa byabo. Abana rero b'impamvu ndanabumva, umwana wakuze ise ubuhutu n'ubututsi bitakiri mu irangamuntu, abyumva mu makuru, abyumva twibuka, abyumva turi kuvuga amateka ya jenoside yakorewe abatutsi igakorwa n'abahutu, ariko ntahita bisobanurirwa ku buryo yumva hari aho ahurira nabyo. Kubyita iby'abakuru birumvikana, ariko ni igihe cyiza cyo kubyita iby'umunyarwanda wese, uruhinja n'umusaza, kuko ni identite duhuye, ni identite duhuje. Umusaza w'imyaka 90 n'uruhinja rwavutse uyu munsi, ikintu gikomeye kibahuje ni ubunyarwanda, kuko turabisangiye, ntawe ubirusha undi, yaba uwize cyane cyangwa utarize, utunze n'udatunze. Aho rero tuhashyira akabago iyo tuganira, kugira ngo ukiri muto ntaze kubyita iby'abandi, abyita ibye, yumve n'icyo bumara ubwo bunyarwanda. Iyo ububuze hapfa iki, iyo ubufite hakiri iki, twubaka iki. Aba numva ngira ngo muri iki kiganiro turi buganire rwose ntibize kugutangaza, ningomeza kuvuga ko iyo tugira ubunyarwanda, iyi raporo ntiyari kuba ihari. Iyo ubunyarwanda budapfa, ntabwo twari kuza kuganira Abafaransa, nta bizinesi bari kuba bafite mu buzima bwacu. Twari kuba tuganira ko wenda hari imbaraga bari kudusaba, hari ubufasha bari kudusaba, hari diplomasi bashaka ko tugirana, hari ubucuruzi bashaka ko dukorana, ariko kuganira Abafaransa baje kugira ibyo bangiza iwacu, turi kubiganira kubera ubunyarwanda bwapfuye, umunyarwanda akinjirirwa. Unsubije gatoya muri 1962 ubwo u Rwanda rwabonaga ubwigenge, bazabyari muri Nyakanga, niba ntibeshye. Icyo gihe Abafaransa nibwo ku mugaragaro basa nkaho baje mu Rwanda, basanga umunyarwanda koko yari umunyarwanda umwe nk'uko bivuze. Aha nkibaza, umugambi w'abanyamahanga mu gihugu wabarabaye intandaro y'abanyarwanda gucikamo ibice, cyangwa ubwacu twari dusanga ducitsemo ibice? Abafaransa bo nta nubwo ari bo babitangiye. Twakoronijwe n'Abadage, dukoronizwa n'Ababiligi, ariko koloni y'Ababiligi iducamwe ibice bigaragarira amahanga, itanga icyuho ku waba afite icyo ashaka, adushakaho wese ko yabona aho ahagarara, ataje kutwinginga, ataje kudusaba gukorana, ataje kudusaba amaboko, ahubwo aje ashingire ku cyuho ngo yubake icyo ashaka kubaka. Abafaransa rero baza ku ngoma ya Kayibanda, ku ngoma ya Habyarimana, ntabwo bigeze baza nk'abasanga ishyanga ryiyubashye, nk'abasanga abantu bafite ubunyarwanda ngo tugire icyo tuganira. Baje babona icyuho gihari ngo bakibyaze umusaruro icyo bashaka kugeraho. Ntabwo ushobora kubibona byanditse uko mbivuga, ariko ari umukoroni wabanje witwa Umudage, ari uwakurikiye witwa Umubirigi, ari Umufaransa wabonye icyuho akabona aho ashinga ikirenge, nta n'umwe waje adakurikiye inyungu z'igihugu cye. Ntabwo Umubirigi yari kuvuga ngo hari icyo ashaka kumarira umunyarwanda, ntabwo amuzi, ntacyo gihanga yamutegetse kuzamumarira. Ntabwo Umufaransa yari kugira impuhwe ngo arenge ibihugu n'ibihugu ngo aje gushaka icyo amarira umunyarwanda, ntaho yari amuzi, nta sano muzi bafitanye. Ariko kubona icyuho akavuga ngo hariya nimpajya nkashingaho ikirenge nzakora ibyo ushaka gukora muri kariya gace u Rwanda ruherereyemo, nicyo cyabaye. Rero baje u Rwanda rwaracitsemo ibice, ariko mbere y'uko u Rwanda rucikamo ibice rwagiraga ingorane zisanzwe nka zimwe ziba mu muryango, ariko nta na rimwe umunyarwanda yigeze arwana n'umunyarwanda. Nta ntambara tubona mu Rwanda rutagabweho n'amahanga, nta ntambara tubona y'ibyiciro by'imibereho. Iyo turi kuganira tureba ubuhangange bw'ingabo z'u Rwanda, imitwe y'ingabo, nta mutwe w'Abatutsi ubaho, nta mutwe w'Abahutu ubaho, nta mutwe w'Abatwa ubaho. Ubona imitwe y'ingabo z'u Rwanda zisobetse, zihuje. Ibyo byiciro by'imibereho
byashingirwagaho kugira ngo bubake umutwe w'ingabo ukomeye. Niyo uvuze ngo abega bari bakomeye, abanyiginya bari bakomeye, abasinga bari bakomeye, nta mutwe w'ingabo z'umuryango ukomoka muri ubwo bwoko tubona. Buri gihe igihagurukije igihugu bagihuriragamo mu byiciro by'imibereho byose. Ariko nyine ingorane zimaze kuba, abafaransa bo baje basanga nyine 59 hari revolution y'abahutu, abatutsi birukanwa mu gihugu, noneho icyo cyuho mvuga baza bashyigikira politike y'abayobozi bahari kugira ngo bo bagomeze kugera ku byo bishakira kugeraho, uko byita kose, yaba ari ubukungu batekerezaga mu karere. Ariko iyo abantu bajagaraye, iyo abantu bari mu matiku, iyo abantu bari mu rwango, wowe ushaka kugira icyo ubakuramo, ubona icyuho nyine ukaza ukabereka ko muri kumwe. Ariko njye ntabwo ushobora kumbwira ngo ari ubushuti bundi Habyarimana ari kugirana na Mitterrand budashingiye ku nyungu Mitterrand yatekereza ko azagira igihe u Rwanda ruzaba rufite akavuyo. Uko wazisobanura kose wazibona. Theophile, izi raporo ebyiri, iya Declare ndetse na Muse, zaje mu gihe turi mu kwibuka ku nshuro 27. Bamwe bagenda bazisesengura mu buryo butandukanye. Mwebwe nka JRG zino raporo mwazakiriye mute? Murakoze cyane. Nka JRG ndetse n'imiryango y'abarokotse jenoside yakorewe abatutsi, izi raporo twazakiriye neza cyane. Wenda kuri raporo ya Declare nuko ni intambwe yatewe n'Ubufaransa. Hashize igihe kinini Ubufaransa hari ibyo bwanga gukora, ariko nibura kuba bwasohoye ino raporo bugira ibyo bwemera byakozwe n'abamwe mu bayobozi babwo, ni kimwe muri icyo twakwita mu rurimi rw'igifaransa reparation symbolique. Kuba hari icyo barekonesa kuba barakoreye abanyarwanda ni ikintu gikomeye. Ku ruhande rwa raporo Muse report nuko twagize amahirwe yo kubona ibindi byari bihishe, noneho bikozwe n'abahanga kurusha abahanga, kandi noneho bafatanije n'abene gihugu ubwabyo. Iyo raporo yakozwe n'abantu bari mu gihugu kimwe cyangwa se yakozwe n'abantu bakomoka hamwe, ushobora kwigiraho critique. Ariko nibura kuba harabayeho iriya diversité y'ibitekerezo cyangwa se kugusangira ubuhanga, nuko iyi raporo hari icyo zigiye gufasha yaba ku muryango mpuzamahanga ndetse ku barokotse byo n'indi ntambwe ikomeye, kuko twagiye tubona reconnaissance yakozwe na UN, yaba ari ugushyiraho urukiko rwa Arusha, kuba baremeye ko mu Rwanda hakozwe jenoside yakorewe abatutsi, byatumye hari izindi ntambwe ziterwa. No ku ruhande rero rw'Ubufaransa tubona ko iyi raporo irafasha mu gutanga amakuru yaba ku nzego ziriho uyu munsi mu Bufaransa, ariko noneho izi no gufasha ku rubyiruko. Honorable yarabikomojeho ko izi raporo cyangwa se ubunyarwanda ari cyo gikwiye kuba urubyiruko rushyira imbere, n'urubyiruko rugiye kuzigiraho. Nko muri iyi baruwa Perezida Macron yari yahaye Declare, mu nshingano yari yamuhaye, yari yamusabyemo ko akora raporo igaragaza uruhare rw'Ubufaransa cyangwa se uruhare rw'abayobozi b'Ubufaransa, ariko noneho hakanakorwa na raporo ifasha mu kwigisha noneho generasiyo ntoya. Uyu munsi ni amahirwe kuba ndi muri kino kiganiro, ngira ngo urungano rwanjye nubwo nanjye ntago ndi muto cyane, ariko nibura birafasha ko bongera kureba, kujya muri archive. Dufite amahirwe yo kuba tuyifite ari soft. Abanyarwanda tugira ubunebwe bwo kujya gusoma raporo ziri mu bitabo, ariko kuba tuyifite iri soft buri wese yagiraho access akayisoma. Bizafasha benshi, yaba ari ukwigisha urubyiruko ko batakongera kugwa muri ya makosa, ndetse n'inzego z'ubuyobozi zigenda zijyaho umunsi ku wundi, ku buryo birinda ko hari uwasubira muri rya kosa. Nka raporo Declare, iyo urebye archive bagiye kunyura muri archive ya Presidence, ya Premier Ministre, ibiro bya Ministeri y'Ububanyi n'Amahanga y'Ubufaransa, ni ahantu ubundi twakwita hari sacré. Uyu munsi rero ikizo raporo zigaragaje, yaba ari twe tubona ku ruhande rw'abarokotse, nuko nta kintu kibi wakora ngo kizabure kumenyekana. Niba uyu munsi ibintu biva mu biro bya Perezida w'Ubufaransa bikajya ahagaragara mu gihe cy'imyaka 27 gusa, sinzi ikindi wakora security wawe ufite ko kitazajya hanze igihe cyaba ari kibi. Ngira ngo nk'abarokotse ni ikintu twishimira cyane,
wenda dutegereza ko hari n'izindi ntambwe ziri buterwe kurusha. Ndugire umwanditsi, iyi raporo yamuritswe nyuma y'imyaka 2 no komisiyo yarashizweho na perezida w'Ufaransa Macron, igaragaza byinshi ariko cyane cyane katwibande hagati y'imyaka 1990-1994. Usanzwe wumva unakurikira bamwe mu bahakana bakanapfobya jenoside yakorewe abatutsi, ni gute uza guhuza abahakana ibyo bahakanaga ndetse n'ibyagaragaye muri raporo? Iyi raporo ya Duclerc nk'uko Théophile yabivuze ni intambwe ikomeye, kubera ko hari abantu benshi i Burayi, nge maze imyaka myinshi i Burayi, hari abantu benshi bahakana cyane cyane mu Bufaransa. Kubona rero Perezida Macron asaba ko bayikora, ko bashakisha ukuri, bakabipubliya, bakabyerekana, mbona bizadufasha byinshi, kuko hari, usibye ko hari n'ibyo natwe tutari tuzi bo bafite mu maraporo yabo, muri archive zabo byamenyekanye kubera iyi raporo, hari nuko ushaka kuyifata ukayopoza abantu bapfobya jenoside ku mbuga i Burayi naho hose. Ndumva aricyo iyi raporo yatumarira. Ariko kuri jewe, usibye iyi raporo Duclerc, ngewe nakunze cyane kuba dufite iriya news report, kubera ko ubundi nitwe twagombye kuvuga amateka yacu. Ntago ari abazungu bakoze raporo yabo, nibyo abafaransa barayipubliya, nibyo umuntu yakwita droit d'inventaire, ibintu bitagenda iwabo cyangwa bitagenze neza mu rugo. Hari umunyapolitike witwaga Jospin muri 1995 yiyamamaza, yarari muri parti politique imwe na Mitterrand wari president icyo gihe, ariko icyo gihe Mitterrand akaba atari populaire. Noneho aravuga ati, agiye kwiyamamaza, aravuga ati ngiye mfite le droit yo gukora inventaire y'ibintu byagenze n'ibitagenze. Iriya rero na inventaire y'abazungu bakoze, y'abafaransa. Ngewe mbona ari byiza yuko abanyarwanda bakoze yabo, kuko niyo bakwifashisha abavoka cyangwa abantu babizobereyemo, ariko bagakora inventaire yabo, itari igisubizo baha Duclerc, ari ukuvuga bashaka kuvuga ko nabo bafite opinion ku bintu byababayeho, atari ibintu bituzaniwe n'abazungu gusa. Donc ngiye kuzihuza zombi mbona ari byiza, ariko mbona zinatandukanye, kubera ko news report hari ibyo yagiye igeraho ivuga, isobanura rapport Duclerc itabashije cyangwa itatinyutse kuvuga, simbizi. Nibyo wenda turaza no kugira ibyo tuvugaho, ariko ndagira ngo Honorable Clarisse agire ikintu ambwira. Urubyiruko uno munsi ari byo dushinjwa, wenda muraza kunyomoza, aribyo dushinjwa ko tudakunda gusoma, ubwo kandi dusabwa kenshi kunyomoza abahakana bakanapfobya jenoside yakorewe abatutsi. Uno munsi urubyiruko duhagaze ku zino raporo ebyiri. Icyambere, murakoze Andrew kumpa ijambo. Kuvuga ko aho urubyiruko duhagaze, niba rusoma cyangwa niba rwarasomye cyangwa se niba rufite na gahunda, tubikubire hamwe byose. Ubwo reka tubikubire hamwe ku rubyiruko gusoma izi raporo zombi, yaba news report ndetse n'ira report ya Duclerc report. Icyo navuga, ntago nabavugira muri rusange, ariko nizera ntashidikanya ko bitewe n'umuco twigishijwe, bitewe n'ubuyobozi bwiza dufite, bitewe n'ukuntu dukunda igihugu, twumva dushaka koko guhangana n'abashaka gupfobya ndetse no guhakana amateka yacu nkana ya jenoside yakorewe abatutsi. Hari urubyiruko rwayisomye, yaba incamake yayo, hari urubyiruko rwayisomye, ariko sinabavugira muri rusange, ariko n'abatarayisoma nababwira ngo nibayisome, bamenye uko bazajya banabasha guhangana n'abariya bashobora kuba bashaka gupfobya ndetse no guhakana nkana amateka ya jenoside yakorewe abatutsi. Kuko buriya Andrew, buriya hari bimwe tujya dukoresha, wenda Honorable Minister aramfasha, iyo turi gutoza hari ibyo twita gihamya zishingiye ku mateka, cyangwa se gihamya z'ibihari cyangwa se z'ibyakozwe. N'iriya nyandiko cyangwa se ziriya report twari ebyiri, numva ari gihamya yiyongereye ku zindi twari dufite. Ni gihamya yiyongereye
mu by'urubyiruko twari dusanzwe dufite rwo kuvuga ngo amateka yacu. Hari n'abajya bavuga ngo kuri guca mu ziko ni gushya. Numva twe nk'urubyiruko nibyo kwishimira, nibyo gushima ubuyobozi bwacu, kandi tukanafata umwanya tukavuga ngo dusome izi raporo kuko turi abarinzi b'ibyagezweho. Ari nacyo kinganisha kuvuga ngo ese mu myaka 50 nk'urubyiruko rw'u Rwanda mu myaka 50 nitwe tuzaba duhedinze igihugu, nubwo n'ubu tugihedinze, ariko noneho hari izindi nshingano tuzaba dufite zo kuba duhedinze igihugu no kuba turi gutoza abaturi inyuma. Nababwira ngo hari icyo nyakubahwa minisitiri yavuze nacyo numva nshaka gukomozaho. Yavuze ngo iyo ubunyarwanda budasenyuka ntabwo tuba turi kuganira kuri ibi. Nk'urubyiruko biduha umukoro kuvuga ngo mu myaka 50 tuba abarinzi b'ibyagezweho, twubaka u Rwanda rwacu ruzira amacakubiri, tuzabe turi mu guhangana n'iterambere, tuzabe turi guhangana n'ikoranabuhanga kugira ngo igihugu cyacu kigire aho kiva naho kigera nk'u Rwanda twifuza, ariko nanone tutari kuvuga ngo ese amateka yacu ameze ate. Ubunyarwanda bwarasenyutse, tutongera kubisubiramo, ahubwo tuvuga ngo noneho ubunyarwanda twarabwubatse koko burubakitse, ahubwo tujye mu rugamba rw'iterambere. Yego, numva ari cyo navuga. Honorable, kuba twicaye anga tuganira kuri raporo nk'uko watangiye bivuga nuko bwa bunyarwanda bwari butagihari, ariko noneho se kugira ngo igihugu cyicare, igihugu nk'u Rwanda cyicare gikore raporo ku kindi gihugu nyuma y'uko icyo gihugu cyamaze gukora raporo yacyo, ariko igihugu nk'u Rwanda kicara kigakora raporo kigaragaza uruhare rw'ikindi gihugu, ibi bikwiye kutwereka iyihe shusho, cyane cyane twebwe nk'urubyiruko, ariko tubwira n'icyo bivuze ubwabyo. Murakoze cyane. Ni ikintu gikomeye buriya mu ndangagaciro abakurambere bacu baturaze, harimo indangagaciro ikomeye cyane y'uko umuntu agomba kwigira, ndetse bakanavuga ngo utakigira ukapfa. Buriya igisobanuro cyo kwigira k'u Rwanda no muri izi raporo zombi kurigaragaza. Buriya u Rwanda ni urunyagaciro, rugeze ahantu mu myaka 27 umukuru w'igihugu nk'Ubufaransa avuga ati kiriya gihugu cy'ikinyagaciro cyo muri Afurika, abantu bakuru banjye bambanjirije bafite ibintu bakoshejeyo, kugomeza kubiceceka ko bitazanyorohera na bariya abanyagaciro. Niko ntekereza. Noneho ukwigira k'u Rwanda, yaba yakozwe n'Abafaransa niyo twakoze, biguha kutagomeza kuba munsi y'ameza. Muribuka ko umukuru w'u Rwanda yatubwiye ikintu cya high table, cya table d'honneur, ukicara n'abandi ukaringanira, wagera igihe cyo kwegamira ukegamira utibaza ko babikubaza, ukicara intebe ukayikwirwamo. Ni ikintu gikomeye cyane, kandi byarateguwe, ntabwo ari ibintu bituguye hejuru. Nyine 95 bura ntibyari gukunda, ndetse na 2 byari kugorana. Ni ibintu byo muri 2021 nyine niho u Rwanda rugeze, aho rushobora kuvuga ngo okay, ibi bintu reka tubiganire tudaca ku ruhande. Ariko tukagira amahirwe n'Ubufaransa nabwo bukaba bufite generasiyo ntoya, cyangwa se igihe kigeze cy'uko abantu bavuga ngo ntabwo twahera mu kinyoma, reka tujye kureba ikirimo. Tuza muri iki kiganiro natekereje ikintu gikomeye. Muribuka ko jenoside imaze kuba, Abafaransa bashyigikiye leta yariho, ndetse bayitera inkunga yo gutwara abaturage. Ubu nanone iyo tuza kuba turi muri 2021 tugifite miliyoni 3 zabyaye izindi 3 mu ishyamba rya Kongo, ntabwo tuba turi kuganira kuri iyi raporo. N'Abafaransa ntibari kubona umwanya wo kujya muri iyi raporo, kuba bari kuba bahugiye mu gutunga impunzi muri Kongo n'ibindi bihugu byose. N'abo Banyamerika baje gukora ubushakashatsi badufashije ngo raporo yacu isohoke ifite agaciro kayo. Reka abantu bari kugaburira impunzi z'Abanyarwanda ziri aho muri Kongo, abazungu bafite y'akazi, indege zimena ibiryo buri kanya, ariko u Rwanda rwarebye kure raba uriya mwana w'Umunyarwanda mujyana ku ngufu, nubwo isasize yishe igihugu, uriya mwana n'inzirakarengane, ariko na se nawe yagaruka akagororwa. Turashaka kubaka u Rwanda rw'Abanyarwanda. Kiriya ni ikintu gikomeye Abanyarwanda bakwiye kujya bazirikana ko iyo ubujije abanyamahanga kugomeza kugutobatoba no kuguhugiraho, mugeraho mwicara mukaringanira. Ubu bakabaye bari kureba Umunyarwanda aho ari gupfira mu karere agenda apfapfana, ariko twakoze ibishoboka, leadership yacu yakoze ibishoboka, igenda iburizamo ibyuho byose umuntu yazaziramo yumva ngo ari kugufasha. Kuko bashobora kuba bari kukurasa bakuteza umutekano muke, ariko Umufaransa cyangwa undi munyamahanga agashakisha inkunga akavuga ngo hari Abanyarwanda babayeho nabi tugiye gufasha. Ibyo ngibyo u Rwanda rwagiye rubiburizamo uko rushoboye, n'abagomeza kwirengagiza ko igihugu ari icyabo
babikora nkabo. Rero uyu munsi tuganira tuvuga ngo u Rwanda n'iyi raporo n'izi raporo no kuganira kuri izi raporo zombi bivuze iki? Ni umusozo ndashidikanywaho wo kwigirira icyizere, kwirebera ahazaza hawe h'igihugu, ukajyana n'abawe. Muribuka ko ejo bundi ku itariki 7 umukuru w'u Rwanda yavuze ko ari ubwa mbere u Rwanda rwunze ubumwe mu bihe byose rwabayeho. Rero ni umwuzuro ukomeye, ariko n'umukoro utubwira ngo nahatameze neza tugomeze tuhagire neza, kuko icyo u Rwanda ruzageraho ruzakizwaho n'abanyarwanda n'abana b'u Rwanda, ibindi abantu bazajya baza nk'abafatanyabikorwa. Ni ikintu cyo kwishimira. Hari ikintu ukomojeho nifuza ko aricyongera kukivugaho, mu mibare dukesha urwego rwa demobilization bagaragaza ko abahoze ari abasirikare bavuye mu mashyamba ya Kongo uno munsi batashye mu Rwanda ari 11,755, mu gihe abakomokaho cyangwa se babadepanda ubwo n'abagore n'abana bo basaga 12,000. Aba ni abantu benshi bari mu kuza kandi n'abandi bagaragaza bagaragaza ubushake bwo kugaruka mu gihugu. Honorable, icyo nshaka ko umbwira kuri iyi mibare, muri aba ngaba 11,000 bahoze ari mu ngabo zatsinzwe, bamwe muri bo baragarutse, noneho RPA icyo gihe no munsi RDF ibashyize mu ngabo. Uko guhuza twabonye muri raporo ko hari aho Abafaransa bakomeje gutanga ubufasha ku ngabo zo ku Habyarimana, yaba mu buryo bwo kubatoza cyangwa se no mu buryo bw'ibitwaro, ariko abo ngabo no batsinzwe na RPA, ndende barabagaruye bati muze dukorane nyoko mwatsinzwe. Uko gufatanya gukorera hamwe, izo ndangagaciro zikomoka hehe? Ni ikibazo cyiza. Iyo uza kukimbaza ntaraganiriye n'ababyeyi aba basaza bakuru batekereje kubohora u Rwanda cyari kungora, ariko ndakikubwira uko bansobanuriye. Buriya urugamba rwo kubohora u Rwanda rutekerezwa rwatangiye atari ku Rwanda, rwatangiye ari ibitekerezo, ari ideology ivuga ngo dufite ahantu dukomoka, reka twibutse abayobozi bariyo ko turi mu mibereho itadukwiriye nk'abanyarwanda, badufungurira imiryango twinjire tujye kubakana igihugu. Bitangira ari ukwinginga no gusaba, biza kugeraho bajya kuri option Z. Ubwo byanze, ubwo ni ukurwana kuko tugomba gutaha. Bararwana, ariko barwana n'ubundi cya kintu cyitwa umunyarwanda, u Rwanda rw'umunyarwanda. Hano hari haramaze kwiyubaka ikintu, u Rwanda rw'umuhutu nka Nyamwinshi, u Rwanda rw'umututsi nka minorite bwo afite gatoya. Ari nabyo naguciye mu ijambo Perezida Mitterrand akomeza gushyira imbere ko umubare munini hafi 75% batagomba kubura igihugu cyabo. Ariko bo bakareba u Rwanda twarazwe n'abakurambere baruturaze twese nk'abanyarwanda, batagendeye mu byiciro, batagendeye kuvuga ngo uyu ni mugufi uyu ni muremure, bakakomeza kuvuga ngo twarwana twagira gute, nitugera muri kiriya gihugu tuzacyubaka nk'abanyarwanda, ntabwo tuzacyubaka nk'abahungiye i Bugande cyangwa abahungiye i Burundi. Iyo uganira noneho urugamba rushyiditse rukomeye, iyo umuntu wo kuri FARE wo ku ngabo za Habyarimana yakomerekaga baramuvuraga, ubagiyeho bakamwintegra. Niyo integration yatangiye bataranatsinda. Ariko noneho aho byakomereye kuko leta ya Habyarimana yateguye jenoside, ndetse bamwe mu ngabo bakanayikora bakajya kwica abaturage bari bashinzwe kurinda. Ubundi byarashoboka kuvuga ngo bano bantu baranduye, ntabwo ari abantu washyiramo bawe, reka tubareke wenda baba demobe, dukore igisirikare cy'abantu badafite imiziro. Ariko barakubwira ngo hoya, twebwe ntabwo umwanzi yigeze aba umuhutu. Umwanzi wa FPR wa RDF ntabwo yigeze wa FARE nako wa RPA ntabwo yigeze aba umuhutu. Umwanzi wabo yari ideology. Kandi ideology irahinduka. Ideology nubwo ririya jambo rya brainwashing abantu batinya kuvuga ko rishobora gukorerwa mu buryo buri positive, umuntu ufite ibintu bibi mu mutwe we ushobora kubimufuramo ugashyiramo ibyiza. Nta kindi kintu wambwira ngo ufashe umujenerali nka Rwarakabije warwanye igihe gikomeye cyane muri FDLR, ntabwo wambwira ngo atashye mu gihugu yambaye uniform ya RDF, ayoboye inzego zitandukanye z'igisirikari. Ikintu cyabaye niki ni uguhindura ibitekerezo bibi muri we hakajyamo ibyiza, ariko ni umuntu umwe. Nuvuga ngo umwanzi ntabwo yigeze aba umuntu, yabaye ikibi kiri mu muntu, wakimukuramo mugakomezanya urugendo. Rero ni ikintu gikomeye cyane n'abato bagomba kumenya ko u Rwanda rugira ibyago iyo umunyarwanda yatekereje nabi, iyo umunyarwanda yatangiye gutekereza ibitungura u Rwanda. Ariko twari twageze ahantu usanga umunyarwanda twagize ingorane zikomeye. Utekereza uri perezida w'igihugu ukumva ko wagira inshuti pari,
ariko abantu muturanye bakaba ari abanzi, muhuje igihugu, muhuje ibisekuru, ukabidantifiya nk'abanzi, ukanabyandika, ukanabashyiraho ingamba zo kubica no kubamaraho, ukaryama ugasinzira ngo inshuti zawe ziri pari. Ni agahomamunwa, buriya ni ingorane u Rwanda rwagize, ariko icyo ngira ngo ubuyobozi bwacu bwagaruye ni igihugu cy'abanyarwanda, ni ubunyarwanda bw'abanyarwanda, ukoze ibyaha akabihanirwa. Nagira ngo ndungire umfashe, ari ikibazo uno munsi cy'abantu dukunda gukoresha izina Remicot ibigarasha, kagoresha iyo zina niko niryo tuzi cyane kuri social media, kugira ngo n'abadukurikira bamenye neza nituvuga abahakana bakanapfobya jenoside yakorewe abatutsi icyo bavugwaho cyangwa se icyo uko babita. Aba benshi barimo barakoresha urubyiruko, turimo turabona amaforum menshi cyane, hari n'abashaka uno munsi gucamo ibice abanyarwanda binyuze mu mitwe imwe n'imwe, hari n'abamaze kugera mu butabera mu gihugu imbere n'abandi bagishakishwa. Izi raporo uko uzibona, urabona zigiye gufasha iki ku basanzwe bahakana ndetse bakanavuga ko jenoside yakorewe abatutsi atari abatutsi gusa yakorewe? Ko muri ari raporo ya Declare nta namwe twabonye igaragaza double genocide. Murabivuga iki mwebwe ibyo ngibyo kuba bivuga bakabijya n'iturufu umunsi kundi bakabigisha n'abakiri bato? Murakoze ku ijambo. En fait igihe mbona izi raporo zombi ari cyane cyane iyo Declare, kubera ko ni yakozwe n'Abafaransa, yategetswe na Macron. Ngiye mbona ikintu cya mbere na mbere yadufasha mu kurwanya abantu bapfobya jenoside yakorewe abatutsi ari ukwerekana ukuri, kandi ukuri kuvuye ku bantu babizi, ku bantu bari babirimo, ku bantu bari mu Rwanda icyo gihe bafasha guverinoma yateguye jenoside. Kubera ko ukuri niko washyira imbere y'umuntu upfobya jenoside, nta kindi, ntabwo uganira nawe cyangwa ngo ujye kumwumva, ukuri niko umushyira imbere. Nge nicyo mbona iyi raporo yadufashamo. Bitavuga ko babyumva cyangwa babyemera, ariko ni kimwe mu bintu byazadufasha kugira ngo ukuri kumenyekane. Ikindi rero navuga ku byerekeye urubyiruko, urubyiruko rw'iki gihe rufite Imana, kuko ntago rwigeze rumenya. Ngende mu bantu bakuze bafite carte d'identité iri mu bwoko, kubera ko umuntu wese wari ufite imyaka 16 muri icyo gihe iyo carte d'identité yarayitunze. Sinzi niba urubyiruko ubu ngubu ruzi Imana rufite kuba nta ibyo bintu aho bagiye hose batagomba kubyerekana, batagomba kubishyira imbere, bagashyira imbere yuko ari abanyarwanda mbere na mbere. Nkeka rero ko n'urubyiruko ruri hanze ari kimwe. Ngewe ngira espoir cyane mu rubyiruko ruri hanze kurusha wenda abantu tungana, kubera ko bashobora guhindura imyumvire nk'uko twarimo tubivuga mu kanya, bashobora guhindura imyumvire. Icyo gihe rero iriya raporo yadufasha kugira ngo bahindure imyumvire, kubera ko aho bari abari muri diaspora nzi neza ko ari abanyarwanda, biyumvamo ubunyarwanda, niyo utabyitayeho cyane, tôt ou tard icyo kibazo kizagaruka muri wowe, kuko wicaye mu gihugu cy'abazungu, uzicara uvuga uti ngewe ndi umunyarwanda, ushake kumenya ibyabaye mu gihugu cyawe, ubikurikirane. Icyo gihe rero kuba hari inzego z'Ubufaransa cyangwa z'u Rwanda zivuga ziti dore uko ibintu byagenze, bizafasha abo bana bose, urwo rubyiruko kumenya ibintu byabaye mu gihugu, kugira ngo babashe kuavansa, kwigira imbere, komeze gutera imbere. Nibyo Honorable Kalisa, ari ikintu avuze isano, ndagira ngo uduhurize cyangwa se utukereke isano uri hagati y'izi raporo ndetse n'ubunyarwanda mu rubyiruko. Murakoze. Wenda reka mbanze ngera ko nkomoza kuri ndi umunyarwanda mu rubyiruko gatoya, kugira ngo nkomeze ku cyo mwari mumbajije. Nagiriye amahirwe yo gutoza ibyiciro bigiye bitandukanye by'itorero twita itorero ry'urungano. Wenda abadukurikiye harimo abarizi ariko harimo wenda n'abatarizi. Ni itorero rihuza urubyiruko rugiye rutandukanye, ariko rufite aho ruhurira n'ibikomere by'amateka jenoside yakorewe abatutsi. Urwo rubyiruko harimo
urubyiruko rwamenye ubwenge rugasanga rutazi inkomoko yabo bitewe n'uko ababyeyi babo babafashe mu gihe cya jenoside yakorewe abatutsi bakabafata ku ngufu bakababyara. Hari n'urundi rubyiruko cyangwa se abana, reka mbita abana gutyo, bamenye ubwenge bagasanga ababyeyi babo bafungiye icyaha cya jenoside yakorewe abatutsi. Hakaba n'abandi nabo bamenye ubwenge bagasanga nta muryango bagira. Ubwo turi muri yandi umunyarwanda mu rubyiruko, abo bana bose batatu hari icyo nyakubahwa minisitiri yakomoje avuga ati umwana amubajije cya integration y'abari bagiye muri Congo bakagaruka bakaza bakaba bari gutaha nabo bari gutanga umusanzu mu gihugu cyabo. Abo batatu kubahuza ndetse n'abandi bagiye bafite amateka atandukanye, kuko igihugu cyacu gifite amateka atandukanye kandi anaremereye, ntago wabareka gutyo gusa. Bagenda batozwa mu byiciro bigiye bitandukanye bakanahuzwa kugira ngo bose biyumvemo ubunyarwanda. Ntavuge ngo njyewe mfite ibikomere byanjye ndyamanye, n'undi avuge ngo mfite nanjye igikomere cyanjye ndyamanye cy'uko wenda papa wanjye afunze, wenda ari muri gereza kubera icyaha cya jenoside. N'undi ntavuge ngo mfite igikomere cyanjye ndyamanye kuko nta mubyeyi n'uyu n'umwe nsigaranye. N'undi ntavuge ngo mfite igikomere cyo kuvuga ngo sinzi inkomoko yanjye. N'undi wenda akavuga ati data we ntaranatahuka. Hari n'abana twagiye tubona batandukanye benshi batahakukaga bagasiga ababyeyi babo ariko bo bakaza. Akavuga ati ngiye papa wanjye yitwa runaka ari mu ishyamba ahangaha n'aha. Rero abo bose kubahuriza hamwe kugira ngo bubake igihugu, bashyire hamwe, bumve ko igihugu ari icyabo, ni ngombwa ko iyi gahunda ya Ndi Umunyarwanda twese nk'urubyiruko tuyishyigikira, tukanayirinda, tukanayigiramo uruhare. Tukumva ko turi abanyarwanda, dufite agaciro mu gihugu cyacu, dutewe ishema n'igihugu cyacu nk'abanyarwanda, panda kumva ko ibikomere ntibidusumbe, tukabikira ahubwo tukubaka ubunyarwanda buhamye. Icyo mwari mumbajije kuri izi raporo, uko urubyiruko tuyumva tuzihuje cyangwa se uko tuyifata, njye cyambere navuga no kuzishima kuko zagaragaje ukuri, yaba ira Muse Report ndetse na Declare, hari ukuri zagiye zigaragaza mu by'ukuri abantu birengagizaga nkana, uretse ko hari n'ibindi twari dufite bigaragaza ukuri. Ikindi kandi navuga ni nk'inkuru nziza yo kumva ko nibura Ubufaransa n'ubwa mbere mu mateka ubundi twumvise Ubufaransa bwemera uruhare rwabo muri jenoside yakorewe abatutsi. Ikindi navuga nko ku rubyiruko ni ishema ndetse bikaba n'agaciro, bikaba noneho n'umurindi udutiza kubwira babandi bahakana bakanapfobya jenoside yakorewe abatutsi, kubabwira ngo noneho muri twazi iki, muri shingikiriza iki, kukuri kwagiye habona. Tukababwira ngo nimba mufite gahunda yo kuza mu kubaka igihugu, nimuze mwubaka igihugu, ariko mureke kwirirwa muvuga muhakana muvuga ibitari byo. Dore ukuri nguku, tukabaha izo dokima zose tukazibereka, kuko Andrew ni intambwe nziza yatewe, ariko ntekereza ko ni intambwe igikomeza, hari n'izindi zizaza nazo zirimo ibindi, ubwo wenda turategereje ntabwo tubizi, ariko ntekereza ko hari n'urugendo rugikomeza, hari izindi zizaza zikatwereka ukuri kurenzeho, ku buryo n'abara tuzabereka tuti noneho nimurebe ibyo mwishingikirizaga, ibyo mwavugaga, noneho murebe dore ngibi biragaragara. Numva ari cyo navuga. Nibyo. Theophile, mwebwe muri JALG muri kwa kubaka ya spirit y'ubunyarwanda, izi raporo zombi muzitezeho iki mwebwe, cyangwa murabona hari ikintu kikiburamo kugira ngo gikomeze cyunge ubumwe bw'abanyarwanda, cyane cyane mwe mwarokotse jenoside yakorewe abatutsi? Nibwo Ndi Umunyarwanda ya umunyarwanda wese. Murakoze Andrew. Izi raporo yaba ari Declare, twabonye ko ubona ko ifite purpose yo kwigisha cyangwa kugaragaza ukuri kw'ibyakozwe na guverinoma cyangwa se n'aba-ofisiye b'Abafaransa, ariko iyo uyinjiyemo neza ku ruhande rw'abarokotse, icyo twakabaye tunabona kuri yo cyangwa se tuyitezeho, tubona ko hari ibikorwa byakozwe muri rusange kuri guverinoma y'u Rwanda ndetse n'iy'Ubufaransa, ariko noneho hari n'ingaruka byagize. Mbere yuko tujya kureba ibyo tuyitezeho, twabanza tukareba n'ingaruka ibivugwa muri ino raporo byagize ku barokotse. Dufata nk'urugero rwa hafi wenda Bisesero, ngira ngo niho hagaruka cyane. Dufite abantu benshi bapfakajwe cyangwa se biciwe imiryango, dufite imfubyi, dufite uyu munsi noneho ikindi kinakomeye, abantu batuye Bisesero noneho byabaye ngombwa ko banishakamo imbaraga. Ni kimwe n'ahandi nkaho bagenda bashyingirana
na ba bantu bicanaga. Uyu munsi twakabaye tubona iyi raporo decret igaragaza ibyo Ubufaransa cyangwa se abofisiye b'Abafaransa bakoze, ariko noneho tunabona na données z'ibikorwa biri specifique cyangwa se ingaruka ziri specifique zikomoka ku bikorwa byabo. Hakaba n'intambwe noneho yo kujya kureba bariya abantu. Hari abafite ikibazo cy'ihungabana, hari abafite ikibazo, abo bana uyu munsi bari kuvuka muri ziriya nce bafite ibibazo byo kutabona uburyo bwo kwiga, amacumbi ngira ngo kiracyari ikibazo, nubwo dushima leta y'u Rwanda ko yashyizeho farge ikubakira abantu, ariko hari aho usanga noneho hakenewe ko bafatwa ku buryo bwihariye. Rero nino raporo yakozwe na guverinoma ya France nayo yakabaye none ivuga way forward, cyangwa se niki gikurikiyeho noneho nyuma y'ino raporo. Nko muri recommandation zayo hakaba hari ibyo berekana. Tugiye noneho kuri news report, nge nayikunze cyane, niba ari uko wenda isa nk'iza ifite investigation purpose, cyangwa se yari igamije gucukumbura ndetse no gukurikirana noneho abagize uruhare. Ngira ngo ijya kutangira yari yatekerejwe, cyangwa se ni igitekerezo cyashyizweho n'umuyobozi wa STR. Guverinoma y'u Rwanda none irabishyigikira bifashijwemo na Procureur General, kugira ngo Ubufaransa bwari bumaze kugenda buhakana, basa nk'abagiye bakora comparative report cyangwa se comparative approach mu mbare gukoresha indimi z'amahanga. Nabyo ni ikindi kibazo twahuye nacyo nyuma. Ariko icyo bagaragaza berekana uburyo Ubufaransa bwagiye bugenda bigura intege mu kohereza abagiye bagira uruhare muri jenoside, kugeza naho European Court of Human Rights yese nkaho ishyira pressure cyangwa se ishyira igitutu kuri guverinoma y'Ubufaransa, cyane nko kuri case ya Padiri Munyeshyaka ari Sainte Famille, bakerekana uyu muntu ugirimo gusoma misa hano. Guverinoma y'u Rwanda ikaba iri kubashinja ko muri guhishira aba genocide fugitive, kuki mutagira igikorwa mukora. Rero kuba nibura hari icyo izi raporo zombi ziza zigaragaza, twiteze kubona umubare munini w'aba genocidaires bari mu Bufaransa boherezwa mu Rwanda, kuko twabonye ni kimwe ubwabyo iyo umuntu yemeye icyaha, honorable ari buze wenda minister nk'umunyamategeko, ngira ngo tuzi ikiza cyo kwemera icyaha, cyangwa se no kugira ngo n'ukwemera nabyo bigire agaciro kurusha. Nuko ugerageza kugira ave iri sincere, cyangwa se kwemera ku buryo busesuye. Niba ushyize hano ino raporo, dutegereje kubona noneho n'indi ntambwe uri butere. Uyu muntu twabonaga wari urimo guhishira, noneho tumubone uri kumuburanisha, kuko guhera muri 2018 kugeza uyu munsi nta rukiko rwo mu Bufaransa rurongera kugira undi muntu ruburanisha, yewe nta n'ururohereza mu Rwanda. Kandi tubona ko umubare munini, Chantal wenda ari buze kudufasha, umubare munini w'abantu bagize uruhare muri jenoside uri mu France. Kuko iyo tuyirebye nko muri news report, ntago abofisiye b'Abafaransa bafashije abajenosideri gusa mu gihe cya jenoside, babafashije mbere ya jenoside, babafasha muri jenoside na nyuma ya jenoside. Babafasha muri jenoside, babahaga support iri financier, ari y'intwaro, bigeza naho bamaze gutsindwa noneho bafasha kujya i Burayi. Ntekereza ko niba bafashe umuntu ukamuzana i Burayi, uyu munsi guverinoma nibigiramo ubushake ishingiye kuri iyi raporo declare, noneho ninamufata imuzane mu Rwanda cyangwa imuburanisha. Ibyo biraza gukiza ibikomere. Tubihuje gato na kese za Gacaca, tuza abantu benshi biyungiye muri Gacaca barebana. Uriya muntu nawe ukinangira nuko akiri protege i Burayi, akinumva ko adakwiye guhambuka, agakomeza no kureka nkoresha imvugo, yakomeza kuroga n'ababana yabyariyeyo. Byashoboka ko ari buza gahura n'uwarokotse bagahoberana. Uyu munsi n'umwana warokotse yagiye i Burayi ntamubonemo nk'umujenosideri,
akamubona none ntamubone nk'umwana w'umujenosideri, akamubona nk'umunyarwanda mugenzi we. Ngira ngo byaba ari ibintu biryoheye buri wese kubonaho ushobora umwana w'umuresikape ashobora kujya mu Bufaransa akakirwa n'umwana w'umujenosideri. Ubwabyo ni kimwe mu byaba birimo kwigisha isi kurusha uko twakomeza kubishyira muri raporo gusa, habe n'ibindi bikorwa biherekeza raporo. Hari ikintu avuze gikomeye honorable, izi raporo ubundi urubyiruko intekerezo zacu twa dukwiye kuziganishaho cyane cyane, cyangwa zikwiye kuba zireba he muri ino raporo cyane cyane ahanini? Urakoze cyane. Erega izi raporo zombi zifite ikintu gikomeye cyane u Rwanda rwari rukeneye none n'ibihe bidashira, cyitwa ukuri kw'amateka ya jenoside yakorewe Abatutsi. Ukuri kw'amateka ya jenoside yakorewe Abatutsi kurimo ibintu byinshi, kurimo abayiteguye, kurimo abayikoze, kurimo abayirebereye, kurimo abanze gutabara, kurimo ibintu byinshi. Abafaransa rero nk'abantu igihugu giteye imbere cyari kiri mu Rwanda kuva mu 1960 kugera jenoside iba, nibo bantu bari bategerejweho yaba twe n'imiryango mpuzamahanga kuzavuga ibishobora kunyuranya n'ibyo twatangiye kuvuga jenoside ikirangira. Ariko kuko nta bihari, nabo baje bavuga bati jenoside yarabaye, jenoside yakorewe Abatutsi, jenoside yarateguwe. Nubwo bagira bakavuga ngo tumeze nk'aho twebwe uruhare rwacu rutagaragara cyane, ahubwo twarabirebereye ntitwagira umumaro. Ariko icyo kintu cyitwa ubundi buri iyo haza kuba umuntu utekereza kwihorera biganisha mu cyo bita double jenoside, nta muntu ari kurusha Abafaransa kubivuga bikiba cyangwa no muri iyi raporo. Nuvuga ngo Umufaransa wari mu Rwanda hirya no hino, ariko iyo urebye uwari i Murambi, uwari Bisesero, uwari Nyarushishi, iyo haza inkotanyi zihagera zikagera abantu zica nk'abihore cyangwa abakora jenoside, ibyo bintu muri 1995 iyo raporo yari gusohoka mbere yo kuvuga ko Abatutsi bishwe. Kubera iki? Umufaransa politike y'icyo gihe yari inshuti cyane ya leta ishyigikiye nyine imibereho y'Abahutu. Ni nayo mpamvu yamufashije kujya muri Kongo, akamufasha no kugumayo no kureba uko yagaruka. Rero urubyiruko ikintu rukwiye kubona muri iyi raporo gikomeye cyane ni ukuri kuri jenoside yakorewe Abatutsi. Iby'ingaruka za jenoside nk'uko wavuye muri ARG bivugaga, ingaruka za jenoside zishobora no kugira uburemere buruta jenoside, ariko ntizasimbura jenoside. Bishatse kuvuga iki? Nubwo twatakaje miliyoni y'Abatutsi, niyo dupfusha abantu batatu, ingaruka zigahitana Abahutu bayiteguye miliyoni, yari gukomeza kuba jenoside yakorewe Abatutsi igatera ingaruka zituma hapfa Abahutu miliyoni. Ibyo rero ni ibintu nabwo urubyiruko rugomba kumenya, kwitiranya jenoside n'ingaruka za jenoside. Waba uri umunyamategeko utari umunyamategeko, ntabwo ari ibintu byaranga umwana w'umunyarwanda w'uyu munsi. Ni ibintu bitandukanye. Kandi noneho ingaruka za jenoside tuzisangiye nk'abene gihugu, zigera ku wakorewe jenoside, zigera ku mwana w'uwayikoze, zigera ku wayikoze, zigera ku gihugu nk'igihugu. Iyi raporo ije tuganira ubunyarwanda ni ikintu gikomeye cyane, kuko ntabwo ari raporo noneho ishyikirijwe uwacitse ku icumu, ntabwo ari raporo ireba, ni raporo y'Abanyarwanda, kuko tumaze igihe twubaka umwana w'umunyarwanda niyo yaba afite background imeze gute, niyo yajya kwishakisha akagwa ku mujenosideri, afite icyo yabaza Umufaransa. Iki gihugu mwarakidindije, afite ukuri abonye. Hari ikindi kintu gikomeye muri iyi raporo ngira ngo abantu batarasoma umuntu yababwira. Hari umugabo witwa Paul Diju wahuye na perezida muri 1991, ari muri delegasiyo yari yagiye mu Bufaransa. Aramwihanangiriza, aramubwira ati muramutse mukomeje kurwana nubwo mubizi, mushobora kurwana mugatsinda, ariko muzagera i Kigali, muzagera mu Rwanda musanga bene wanyu barabishe barashize. Wakongera ukavuga ngo Abafaransa ntabwo bari bazi ko jenoside iri gutegurwa? Wowe se waba uri umuhanga, uri inshuti ya Habyarimana, ufite kuvuga ngo bari abantu barwanira kuza mu gihugu bazasanga bene wabo narabishe nkabamara, ukagomeza kuba inshuti y'uwo muntu? Ni ukuvuga ngo ukuri ku mateka ya jenoside, izi raporo zize gushimangira iby'imyaka 27 ishize abantu bavuga mu buryo butandukanye. Ariko none iyo bigeze ku kimwaro, ipfunwe, gufiringa giriti, kugera ahantu uvuga ngo kuki data yakoze jenoside, buriya
muri ndi umunyarwanda dusasa inzobe tukavugisha ukuri. Ibi byiciro byahinduwe ubwoko nibyo dukomokamo, abahutu n'abatwa n'abatutsi tubikomokamo, twe tukubakirwa identity y'ubunyarwanda ikomeye, ariko ntibivuze ko tutazi aho dukomoka muri iyo mibereho. Ikimwaro abafaransa bashobora kugira guterwa no kuba bari bafite ingabo zifite ibikoresho n'izitabara, buriya ntabwo gitandukanye n'icyo abahutu bashobora kugira. Niba mwaravuga imwe muri barindwi, umuhutu umwe akabacika akaba interahamwe, ntimumuzirike, ntimumubuze kujya kwica, buriya hari ikimwaro gisangiwe, wenda abantu bari bamaze igihe bagifite bumva kubera ko bavimwe n'interahamwe ari bonyine, ariko n'imiryango mpuzamahanga buriya ifite ikimwaro cyayo kuba ibintu bishobora kuba mu Rwanda kuriya barebera n'abahafite ingabo ntibatabare. Ariko se iyo uri umunyakimwaro, iyo uri umunyepfunwe, ukuri kugaragara, witwara uti, ubigenza uti? Buriya u Rwanda nk'igihugu cy'ikinyabigwi ntabwo gikeneye, ishobora kuba deba, ariko igihugu u Rwanda nka leta ntabwo rwari rukeneye ko Ubufaransa buza gusana ibyo bwasenye, rwari rukeneye ko bwemera ko bwasenye. Ni ibintu bibiri bitandukanye. Kwemera gusana ibikwiye kuba nka initiative y'igihugu cy'igihanganye nk'Ubufaransa, kikavuga ngo ariko ko twabisenye uwajya kubafasha kubisana no kubyubaka. Ariko u Rwanda ubu ngubu rushobora kwiruhutsa, n'abana b'Abanyarwanda bakiruhutsa, tubonye ukuri kwacu, umunyacyaha cyangwa utaradutabaye nawe azatekereza ibye. Umuntu w'imfura ntashobora kuvuga ngo nsanira inzu warayisenye, abangamirwa nuko utari kwemera ko wayisenye. Ubu rero ni intambwe nziza ikomeye ku Rwanda. Ibindi ndabizi neza ko urubyiruko niruhagurukira hamwe mu bunyarwanda, abantu bazakomeza gushyira, niba nabyita pressure ku bihugu bitandukanye. Erega buriya si n'Ubufaransa gusa, na za Amerika twakubiswe zireba, turi umuryango w'abibumbye, kuba turi umunyamuryango tugapfa bareba. Aba bana b'Abanyarwanda bazabibaza imyaka yose, no mu myaka 200 hari igihe tuzaba dufite ijambo ridasanzwe kuri ya table d'honneur umukuru w'igihugu yadutongereye kandi igenda iduhama. Sinzaba mpari rwose, imyaka 200 ntacyo nakora ngo nzabe mpari, ariko abandika babyandike. Nimubona abana b'Abanyarwanda batabwiye imiryango mpuzamahanga ngo nimuze hano, mwaratudindije, mwadindije ekonomi yacu, mwaradukerereje, twe tuzaba twireba nkatwe twikereje he, kuyo tuza kuba twunze ubumwe nyine ntabwo twari gukenera ibyo byose. Ariko kuba baraduteye inkunga ngo urabona ngo usenya urw'umutiza umuhoro, iyo bareka kutagudutiza wenda twari kurwanisha ibipfunsi, ariko badutije umuhoro. Kudutiza umuhoro rero nabyo ni icyaha, ariko kukibabaza uyu munsi sicyo cyari gikenewe. Ariko wabyumvise ko bakiri bato bandenze, nubwo nanjye ntabaruta cyane, bo bari kuvuga ngo nibaze babisane. Ngiye nk'umunyapolitiki nkavuga nti tubanze twishimire ko nibura bemeye ko babisenye, ariko amaherezo hari ibizasanwa. Icyo tunyagira icyo mbaza Marie Chantal, abakiri bato bari hanze uno munsi bumva byinshi ku Rwanda ariko batazi aho bakuru kuri nyako, ariko izi raporo no zaje nk'ukuri kugira ngo zibafashe kumenya amateka nyayo y'igihugu. Ibi byose turimo kuvuga byaje bihuriranye 2020 na 2021, haba ibikorwa byinshi cyane. Hari abagejejwe imbere y'ubutabera, tuvuga nka Bakabuga, twavuga abafashwe nka Basesebagira n'abandi, hari abakivuga cyane, ariko hari nabo urubyiruko rwumva bavuga nka Gate Uwiringiyimana, ugasanga abana baravuga ngo kubera iki ko babaza ahari bakaba batamushyikiriza ubutabera bw'u Rwanda. Ari nabyo Theophile yigeze gukomozaho mu kanya. Mwe mubona zido raporo mu gihe runaka tutazi, ntabwo duteze imyaka cyangwa se iminsi nk'uko Honorable atubwiye, mu minsi iri imbere mubona koko hari umuntu uzahaguruka akavuga ngo turabashyikirije ngaba? Mubona hari icyizere zo raporo ebyiri zishobora kuzakora mu butabera mpuzamahanga? Ngewe ntabwo nakwemeza ko raporo zizatuma babashyikiriza. Hari abajenosideri benshi bari i Burayi, byo tubanze tubivuge tubyemere, barahari mu Bufaransa, mu Bubiligi. Usibye ko Ububiligi bwo avantage yabwo nuko bubacira urubanza, wenda ntibabohereza ino, ariko iyo hari imanza zagiye ziba. Mu Bufaransa nta rubanza nyarwo rwabaye urebye, ndumva ntarwo nzi. Peut-être urubanza hari abo bagiye bajija bakeya, ariko urebye n'abajenosideri bahicaye n'abo bemereye kuhaguma nta kintu bababaza. Hano hari uwo mwavuze, wa mupadiri we banarekuye,
ngewe mbona ko ntabwo nemeza ko izo raporo zizatuma uko zimeze zizatuma hari abo bashyikiriza bagarura hano, ariko ngewe mbona ariho bigana. Wenda hazaba izindi raporo, hazaba ubundi bushakashatsi, kubera ko ngewe mbona raporo Duclair ari incomplet, ntabwo yuzuye. Hari aho Abafaransa bageze, ariko byibuze niho bigana. Bitabaye ibyo, batabazanye ino, byatuma nabo bibaza bati wenda tubashake, tubajuje, tubajyane mu rukiko twebwe, ariko tubabaze ibyabaye, ibyo bakoze. Ngewe mbona niba izo raporo uko ari ebyiri zitagize ako kamaro, ntabwo mbona icyo umuntu yaba impamvu zaba zarakozwe. Ngewe nibaza ko ntabwo nzi umwanzuro abategetsi bo mu Bufaransa bazafata bamaze kubona izo raporo, ariko nizeye ko zizakurikirwa n'ibikorwa swat bijyanye n'ubutabera, cyangwa no kugira icyo batubwira ku cyo batekereza, ko Macron wenda yatubwira ati twebwe dore ibyo twemera, dore icyo tuzakora, ariko atari ukuzishyiraho gusa ngo babe bazanditse ntizigire inkurikizi. Tofi, mwe mubona ari ikintu gishobora kuba kitaragaragajwe cyane, ko hari aho nasomye ko ipaji 1000 zisaga kongera ziri 600 mu gihe cy'ibyumweru nka bingahe, ntabwo umuntu bazirangije zose. Hari aho nasomye ko hari uruhare Ubufaransa butemera mu bijyanye na operation Turquoise. Muraza kunguswa niza kwibeshya. Mwe murabona hari icyuho kikirimo, murabona hari ikintu bagihakana kandi gikwiye kugaragazwa nubwo ari process, harashimwa ikimaze gukorwa uno munsi. Murabona icyo ikitaragaragajwe kugeza ku no munsi muri raporo ebyiri, mwe nka barokotse jenoside yakorewe Abatutsi ari nk'igiki? Murakoze Yendro. Reka twe kwibanda cyane ku cyo batakoze, tubanze tubashimire nibura izi raporo zihari. Ngira ngo muri misiyo Macron yari yatanze kuri iriya komisiyo, nuko bashaka uruhare rw'Ubufaransa cyangwa se rw'abaofisiye b'Ubufaransa muri jenoside, ariko noneho bakanongeraho n'uruhare rw'izindi organe cyangwa se izindi nzego mpuzamahanga. Nitujya rero mu byo bahakana, nka leta ntabwo iri bugende ngo yishyireho uwo muzigo wo kumva ko ariyo yagiye ikica cyangwa se igakora amakosa muri operation Turquoise. Hariya ni baze individi cyangwa se umuntu ku giti cye wari uri hariya utarakoze icyo yagombaga gukora kugira ngo ubuzima bw'abantu burengerwe. Ibyo rero nibyo Chantal yarimo akomozaho, ntago ari ibintu biri buze kuba mu gitondo. Twagiye tubona aba ofisiye bemera, nk'uyu wari uhagarariye ingabo za Fransa mu Rwanda, hari raporo cyangwa se nka alerte yatanze ko mu Rwanda hari kuba jenoside, ariko iyo lettre ye akaba atayibona muri raporo Duclair. Byumvikane ko hari umuntu wakabaye uri Paris uri kubibazwa, ese ko twakoherereje iyi correspondance ni ihe reaction yigizeho, ese kuba ntiyakugezeho nibura. Akaba ari cyo dusigara turya ntiturebe muri cadre rusange, kuko nk'umunyamategeko nuko nemera ko umuntu aryozwa ikintu yahawe yagaragarije ibimenyetso nka individi, nibe icyaha kiri rusange. Kuri niteze rero ko ubushinjacyaha bw'Ubufaransa cyangwa se n'ubushinjacyaha mpuzamahanga, yaba ari urukiko rwasimbuye ICTR cyangwa se tukazibona nibura noneho bavuga ngo tukazibona nibura bavuga ngo kanaka iki kintu yagombaga kugikora kugira ngo arengere ubuzima bw'abarokotse cyangwa se bw'abahigwaga kiriya gihe, ariko ntiyagikoze. Noneho turasaba ko haba responsabilité individuelle kuri we, bikaza no kuba kwaguka bikaba byajya no kwigwa yarahagarariye. Ariko nitujya gukritika kuri ikintu kiri rusange, n'ubundi turakuramo ikintu kiri rusange kitaza no kugira impact. Ariko nituza kubona umuntu ku giti cye, nk'uko tubona umu ofisiye wari uri hano ahagarariye bagenzi be, ari byo yemera, ari bugire uwatunga agatoki. Twagiye tubibona yaba muri Gacaca ndetse n'imanza zaciwe n'urukiko rwa Arusha, nuko umuntu yaragenda akavuga ati ngiye iki naragikoze, nemera ko nishe umuntu umwe,
ariko nayo ndi kumwe na kanaka nawe yica batatu, kubera ko ntari bujye kwica abantu batandatu cyangwa se abantu bari ku mirenge 10 itandukanye. Hariya rero nawe navuga ati koko hano nararangaye kino gihe natanze ino raporo naho natanze raporo ntigeze agira replique, turaza kubona ikintu gifatika tubone noneho umu ofisiye wakabaye abiryozo. Reka dufate urugero rwa hafi mumbabarire ku bafata umwanya. Ntaganda arimo araburanishirizwa irahe, Ntaganda nka individi ari kuryozwa ibintu byabereye muri Kongo. Ubundi ubu twakabaye tubona umuntu wari uyoboye abantu bari i Murambi cyangwa bari Nyarushishi cyangwa bari hehe, bamubaza ngo ko watereranya aba bantu bakaba bari imbere y'urukiko. Icyo biza kuzana nuko noneho hari ya reconnaissance twamaze kubona muri raporo ariko ifite impamvu yo kwigisha, ariko noneho kabone niyo uriya muntu yagenda akaburana bikagaragara ko nta bimenyetso bihagije, avuga ati nashyizweho pressure. Iki kintu koko ndemera ko cyabaye, ariko ntago nabashaka kugikontrola. Bitandukanye no gusohora raporo gusa, tuzayisoma twongeye tuyisubiremo, ariko igihe hatari tuza agaciro k'icyemezo cy'urukiko. Ndashaka kumunganira gato. Kuriya hatewe intambwe ikomeye cyane iyo ibihugu nk'ibihugu, ko ntabwo yari raporo y'umuntu ku giti cye, ni igihugu. Iyo ibihugu bibiri byombi ubuyobozi buhari buvuze ngo dukore raporo, nabo bati dukore raporo, buriya baba bafunguye amaso abashakashatsi, abacukumbuzi, ibyo abantu bibaza ko, kandi noneho ntabwo ibyavuye muri raporo yakozwe n'Abafaransa ntabwo ari ibinyoma. Niyo wavanga ni ukuri kutuzuye, ni ukuri kw'ibanze kwashingirwaho ubundi bushakashatsi. Ubu nk'umuntu mutoya ubundi kumva byonyine ijambo zone turquoise, kandi noneho ubwaryo ni Igifaransa, ariko kandi urasanga y'Abafaransa, ni ubushakashatsi buryoshye. Wahita utangira no kuvuga ubundi ibi bintu kuki iyi zone, kuki batabivuze mu Kinyarwanda, kuki bitavugwa mu Cyongereza, kuki hari y'Abafaransa. Noneho kugira ngo twibaze ngo se ibyo baduhaye biruzuye, ntabwo tuzigera tubona raporo yanditse ingana ukuri kw'ibyabaye hano. Ukuri kw'ibyabaye hano kuzagomeza ari ukuri, noneho abantu bajya basatira bashaka kugera kuri uko kuri, ariko kuko hari n'ibyo tudashobora kuzamenya kuko turi abantu bitafashwa ako kanya. Ariko icyo kwishimira, ibihugu bibiri by'ibihangange, Ubufaransa n'u Rwanda, bisohoye raporo bibwiye isi ngo mwabashakashatsi b'isi mwe n'Abafaransa n'Abanyarwanda barimo, nimwinjire muri ibi bintu mushakishe. Ibindi byo bizajya bigerwaho, kuko buriya byari kugorana cyane nk'igihugu kuba cyatera intambwe, cyangwa nk'umuyobozi w'igihugu kuba yatera intambwe, cyane cyane nk'Ubufaransa, bidashingiye ku bushakashatsi, n'abenegihugu ntiyabakira. Ariko iyi ni intambwe nziza, ntekereza ko izasasirwaho byinshi. Ubu ni gute no dushaka kubaka icyizere mu rubyiruko uno munsi, kugira ngo bumve ko izi ntambwe zatewe mu bihugu by'ibihangange bibiri nk'uko ubyise, kugira ngo bubakireho uyu mubano na generasiyo zabakomokaho zose? Iki cyizere turacyubakiraho gute, dushingiye kuki? Nk'uko twatangiye tubivuga, rega izi raporo ziganirwaho, zizagirwaho impaka, zizajya muri National Library, abantu bakaza gusoma bakibaza byinshi. Ntabwo iyo tutaza kugira ingorane zo gucikamo ibice nk'Abanyarwanda, ntabwo zari ngombwa, ntabwo zari no kuba zihari. Hari kuba hari indi mishinga iri kuganirwaho. Ariko igihugu niba gishobora kwiyubaka mu myaka 27, hari abantu baba babirwaniye, babibiriye ibyuya, baretse imiteto, baretse kujya gutarama, baretse kujya kwinezeza, bakavuga ngo agaciro igihugu cyacu cyambuwe tugomba kukagarura. Agaciro rero katarinzwe mu ruhererekane rw'abantu, generasiyo zivunisha izindi. Nuvuga ngo ntabwo uzabikwepa. Niba warabaye muri leadership ya Kayibanda, ya Habyarimana, abantu bakemera ko ya identite Nduhungirehe yavugaga iba ikintu umuntu azira, arwanishwa, umwana akaba afite ise w'Umututsi na nyina w'Umuhutu, noneho abo babyeyi bombi babyaye umuntu akaba uw'igice kimwe, bikandikwa mu irangamuntu, bikemerwa, tukumva ntacyo bitwaye. Ariko uyu munsi leadership ikavuga ngo umwana ni uw'umugore n'umugabo, uwo mugore n'umugabo niba umwe ari Umututsi undi akaba ari Umuhutu, babyaye Umunyarwanda, dukomeze ubuzima.
niba bombi bafite background imwe ari abatutsi babyaye umunyarwanda, ni ikintu cyo kurinda no kurwanaho by'ibihe birebire. Buriya ntabwo ushaka kumva igikomere abantu baba bafite iyo bahuje ababyeyi bafite ababyeyi babiri bafite background zitandukanye bagapfa bazira umwe cyangwa bakananirwa gutabarwa bazira umwe. Ni ikindi gikomere gikomeye cyane. Ariko icyo navugaga, ubuyobozi dufite bwubatse igihugu mu gihe gito, tudakwiye gukora amakosa nk'ayakozwe na Repubulika ya mbere n'iya kabiri, cyangwa n'ayakozwe mu gihe ku bwami abantu basemuraga ubwiru bagatangira gutuka iby'iwacu, abakoroni bakaducisha mu ijisho. Twagize generasiyo ivunisha indi. Ibyo ababyeyi bacu baharaniye imyaka 1800 tubisenya mu myaka 100. Ni ukuvuga ngo iyo myaka 100 nitugera imbere y'abakurambere bacu bashobora kuzatubwira bati mwahemutse by'igihe kirekire. Ariko nanone uyu munsi abana bahari, twebwe tukiri bato, dukwiye kuvuga ngo ese izi nkotanyi zavanye u Rwanda ku manga zikaba ziduhaye igihugu gifite agaciro, cyubashywe, kigeze aho gishobora kuvuga ikintu mu nama mpuzamahanga kikumvikana, turabirinda dute? Turagomeza kubyagura dute? Ni umukoro wacu, kandi ntabwo wavuga ngo abantu badukuye mu rupfu bavanye igihugu ku manga noneho ngo uvuge ngo ugiye kwirira imbuto zikomotse kuri ibyo, nta murimo ufite cyangwa ngo birakunaniye nk'aho ari byo bigoye. Ntekereza ko twakishimira n'urubyiruko, yaba Theophile yaba Clarisse, nta bana batoya jenoside yabaye ari impinja, ariko uyu munsi barakacira ijambo ukumva bahagaze ku gihugu. Tube benshi rero, ntituvuge ngo ni ibyabariya kubera ko bari kuri televiziyo y'igihugu, ni ibyacu. Nuri mu kagari ahantu abona ibintu byangirika, ibyangirika n'ibye, ni umunyagihugu. Igihugu cyacu ni kimwe n'u Rwanda, tururinde, tururengere, turukorere, ntitwemere hari cyasubira inyuma. Nibyo dutegerejweho. Nibyo. Honorable Clarisse, ingengabitekerezo ya jenoside kino Honorable akomojeho, ugasanga umubyeyi umwe mbere yavuga ngo ni umututsi ni umuhutu, ariko ugasanga umwana abuze uruhande ajyaho ku mubyeyi we, cyangwa ugasanga umubyeyi yamwandikishijeho bitewe nuko umugabo ari we mutware w'urugo, ariko no munsi umwana aravuka akaba ari umunyarwanda. Iyi ngengabitekerezo ya jenoside ndetse n'ibindi byaha bifitanye isano turi mu kubona bigaragara mu bakiri bato, ubwo dukurikije na raporo zitandukanye zigenda zishyirwa ahagaragara, ahanini uno munsi twavuga ko biri mu guturuka kuki, kandi turi mu kubaka ubunyarwanda bushikamye. Icyambere naheraho, wenda tujya mu mategeko, icyambere jenoside ni icyaha kidasaza. Ikindi kandi nk'uko warubivuze, umwana ntago ari uwa se cyangwa ntago ari uwa nyina gusa, umwana n'uw'ababyeyi bombi. Kandi ku mugani niyo umugabo n'umugore bahura bafite background zitandukanye, umwana avuka ari umunyarwanda, ntago avuka avuga ngo ndajya ku ruhande rwa papa cyangwa se ndajya ku ruhande rwa mama. Kuko wenda ni gatoya nongeramo, hari igihe umuntu tukiri muri segonderi umuntu yakubazaga ati ese atura umusinga uri iki? Ati nzabanza mbaze icyo data yari, niba ari umusinga cyangwa niba ari umunyiginya, niba yari iki, ukagendera kuri papa wawe. Ariko ubu ngubu ntekereza ko tugendeye kubo dukomokaho, wenda kuvuga ngo bari abatutsi, bari abahutu, bari iki, uvuka uri umunyarwanda cyangwa se ubu ngubu turi abanyarwanda. Rero hari icyo wari uvuze nanone cyo kuvuga ngo hari raporo zigenda zigaragazwa z'uko urubyiruko rugenda rugaragaraho ingengabitekerezo ya jenoside cyangwa se n'ibyaha byerekeranye nabyo. Icyambere numva nabivugaho ni umukoro nkatwe dufite wo kugira ngo dukomeze kwigisha, kuko nubwo hari ibyakozwe byinshi, hari ibikorwa byinshi wenda ku bufatanye na Minisiteri y'Urubyiruko ndetse n'izindi nzego, ariko numva ari umukoro dufite wo gukomeza kwigisha, kuko urubyiruko rwinshi turi umusaruro, navuga ngo turi umusaruro w'igihugu. Ubundi nitwe tugaragaza ko igihugu, kuko igihugu cyari cyarapfuye muri jenoside yakorewe abatutsi, cyongera kuzuka nyuma y'urugamba rwo kubohora igihugu kirongera kibaho. Ariko usanga n'abenshi biganje muri abo ngabo ni abavutse nyuma ya jenoside, batigeze babona muri ayo mateka. Ugahita wibaza, ugashyira utubazo tubiri, ukibaza uyu mwana wavutse nyuma ya jenoside yakorewe abatutsi utarigeze abibamo, wenda ushobora kwicara akajya kuri YouTube cyangwa se kuri internet agasoma, ni gute yifata akajya guhakana no gupfobya jenoside yakorewe abatutsi? Numva ari umukoro dufite wo kugira ngo dukomeze twigishe abo bana, dukomeze tubigishe, abumva bumve, abatumva ubwo birabareba, ntibizabuza igihugu gukomeza, ntibizatubuza gukomeza abashaka kubaka igihugu, ariko ni umukoro ukomeye wo gukomeza kwigisha. Ikindi kandi tunabibutsa ko jenoside ni icyaha kidasaza, ubwo nibatemera kwigishwa no kugororoka, ubwo amategeko azakurikizwa. Numva ari icyo navuga. Marie Chantal, wabaye imyaka myinshi hanze
uru rubyiruko turi mu kubona ku mbuga nkoranyambaga umunsi ku wundi bakana bakanapfobya jenoside yakorewe abatutsi, mubona mwe byo musesenguye ari uko bafitanye isano n'abasize bahekuye u Rwanda cyangwa n'abadafite amakuru nyayo ku Rwanda? Mwebwe nk'abanditsi mukora iki kugira ngo byibura aho bahurira mu mbuga zabo mubaho kuri nyago? Nge nibaza ko gupfobya jenoside ni ideoloji. Ideoloji sinzi ukuntu nabivuga mu Kinyarwanda, barayidifuza. Ni ukuvuga barayihererekanya. Ntabwo ari uko wavutse mu muryango harimo umuntu wakoze jenoside yuko uri upfobya. Nge hari abantu nzi rwose badapfobya jenoside kandi bafite abantu mu miryango yabo bakoze jenoside cyangwa bayibayemo ukundi. Ntabwo nibaza ko ari ibintu biterwa n'isano ufitanye n'umuntu wakoze jenoside. Ariko icyo umuntu yabona ni uko akenshi biba nka justification ku bantu bamwe na bamwe. Hari abo tubana hariya iriya mu Bubiligi, wajya gusanga ugasanga umuntu yakoze association. Iyi association irimo abantu bafitanye isano n'abantu bakoze jenoside, ariko ntabwo ari abantu bose. Ngewe nibaza ko kurwanya kugira ngo urwanye ideoloji bisaba yuko bisaba ukuri en fait, bisaba indi ideoloji. Nibyo bavugaga mu kanya, bavuga yuko nukongera ukigisha cyangwa ugahanagura ukamesa, simbizi, ariko ukabwira ukazana ukuri, ukazana defe, ukazana ubushakashatsi. Nicyo wenda izo raporo zizatumarira. Bitavuga ko bose bazabyemera, ariko nta kundi kuntu umuntu arwanya ideoloji usibye kubereka uko byagenze mu kuri. Kuba rero ari leta y'Ubufaransa cyangwa muri News Report abantu bamenyereye gukora ubwo bushakashatsi, ndakeka abavoka bakoze News Report aribo banakoze za investigation ku bintu bijyana na Watergate, bivuga ko babizi. Ni ibintu by'agaciro kuko bituma wereka abantu bapfobya jenoside uko byagenze nuko nguko, uko byerekanwe ko byagenze nuko. Ubundi rero nta kundi kuntu ngiye mbona umuntu arwanya ideoloji usibye kuvugisha ukuri. Usibye kuvugisha ukuri, muri izi raporo muri nk'abanditsi murabona zigiye kubafasha iki ku bijyanye n'amateka y'u Rwanda? Musanzwe mwandika ku Rwanda, mwandika no ku bindi atari jenoside gusa yakorewe abatutsi. Izi raporo zigiye kubafasha iki noneho ubusanzwe muri nk'abanditsi? Ngewe mu by'ukuri hari ibintu namenye nsoma izo raporo ntarinzi, kuko hari nubwo twicara tukagira ngo ibintu byabaye mu Rwanda turabizi uko byakurikiranye, kubera ko wicaye imbere ya televiziyo wenda muri commemoration bakabisobanura, ariko harimo detail nyinshi ngewe mu by'ukuri ntarinzi y'ukuntu byakurikiranye, cyane cyane attitude y'Abafaransa nyuma ya jenoside, ukuntu bagiye sinzi ukuntu iryo jambo narivuga mu Kinyarwanda, bavuga camouflage, bagahisha ukuntu byagiye bigenda, ukuntu bagahisha role yabo. Ni ukuvuga ni ibintu umuntu ashobora gukoresha kugira ngo yandike, kubera ko ngewe ndakeka ko Abanyarwanda nibo bagomba kwandika en fait ibintu byababayeho, ntago ari Abafaransa cyangwa Ababiligi cyangwa abandi. Ikindi kandi donc ni ukuvuga izo raporo ziduha detail umuntu adafite ashobora gukoresha yandika kugira ngo yerekane ibintu byabaye. Ngewe rero ikindi navuga mu kwandika, ngewe ntago nandika gusa kuri jenoside. Nkeka ko tugomba gusubira mu mateka yacu, mu bintu muri periode mbere y'abazungu, précolonisation, periode précoloniale, mbere y'uko abazungu bagera mu Rwanda, kuko niho tuzakura ibintu dufite biduhuza. Niho hambere. Ngewe mbona Abanyarwanda tutazi amateka yacu. Ngewe bwanjye nagombye kuyigisha, kujya gushakisha, n'ubu ngubu ndacyavumbura byinshi, ariko niho tugomba guhera mbere kuko jenoside yarabaye, jenoside yakorewe abatutsi yarabaye,
yanditsweho izahora yandikwaho kuko tugenda tumenya byinshi ariko tugomba no gusubira inyuma tukajya mu mateka yacu tukamenya aho dukomoka tugahera kuri Gihanga tukamanura tukajya mu Bagabekazi ngewe ni interesa cyane ku Bagabekazi ariko tugomba gusubira mu mateka yacu kuko nta handi tuzakura identite atari aho ngaho. Avuze identite honorable hari icyo uvuga kuri identite na ndi umunyarwanda ibyo bintu bibiri ubundi si kimwe cyahindura imvugo wabivuga iki? Nibyo nta nubwo kundi byari kugenda kuko twari twamaze gukolonizwa kandi no kumenya iby'ahandi ntabwo ari bibi cyane, ikibi kiba iyo utaye iby'iwanyu. Buriya ibintu byinshi by'i Rwanda byishwe nyine no kwirengagiza icyo gice cy'imibereho y'abakurambere bacu kandi ariho hari isano muzi. Nivuga ngo niba ngewe na Chantal duhurira kwa sogokuruza wa gatanu nkaba ndashaka kubimenya, nimugirira nabi sinzaba mfite gikumira kuko ubundi baravuga ngo nushaka kugira umunyarwanda nabi ntukamubaze aho aturuka kuko numubaza aho aturuka muzahura. Ikintu rero cyitwa identity, ikintu cyitwa ubunyarwanda, ngira ngo inkotanyi iyo ziza kubohora u Rwanda ziri gushakisha igihugu gusa ngo zive mu buhungiro, zidashaka gukosora amakosa yari amaze gukorwa mu ruhererekane rw'abasimbuye ingoma ya cyami ku mwaduko w'abazungu ugitangira, bakaza badafite ubunyarwanda nka ideoloji isimbura ibyari bihari. Ntabwo wari kubona ikintu ubwira umwana wacitse ku icumu umubanishe n'umwana cyangwa n'uwamwiciye n'umwana w'uwamwiciye, usibye kubabwira ngo reka tubiganire twitonze turi bamwe. Burya uri kubwira abantu ngo turi bamwe, amakosa hakorwa make kuko abantu batangira gutinya ko bari bwikore mu nda cyangwa bakihekura nubwo byari bimaze kuba. Ni ikintu gikomeye rero, ntekereza ko ibintu byose tuganira abakiri bato, igishoro dufite ni identity duhuje, ni igihugu duhuje, nta ufite ibidasanzwe arusha abandi. N'abariya bakiri mu buhungiro bafite ubwoba birukanka inyuma bameze nk'abatera inkunga jenoside, buriya ipfobya nihakana ni fezi ya gatatu ya jenoside. None ugasanga umwana w'imyaka 17 18 ari gushyigikira umujenosideri bataziranye, yaba ari mu buyobe cyangwa iki ngo arapfobya. Ibyo rero ni ubuyobe, ariko tugomba kubagaruza ubunyarwanda. Iki gihugu ni cy'u Rwanda, turagihuje, duhuje isano muzi, reka tujye kuyicukumbura nk'uko buri wese agira inyota yo kuvuga ngo ariko ubundi duturuka he, turi bande. Tuzasanga twaragize ingorane zikomeye jenoside yakorewe abatutsi kaba, ariko noneho tuzafata icyemezo ndakuka ko nta rwango ruzongera kuba mu banyarwanda. Tuzasanga twese dufite inkomoko imwe. Yego, ndagira ngo icyo uvugaho Theophile, ndi umunyarwanda, mwebwe nk'abarokotse jenoside yakorewe abatutsi muyivugaho iki, muyibona mute? Murakoze. Nk'abarokotse gahunda ya ndi umunyarwanda tuyumva cyangwa se tuyifata na yombi, kubera impamvu ngiye kubasobanurira. Iya mbere ni uko igihe habuze umunyarwanda twabaye victime. Yego. Igihe habuze umunyarwanda imiryango yacu twarayitakaje, dutakaza abaturanyi, dutakaza inshuti. Icyongeye ariko noneho tubona ko natwe dufite n'uruhare mu kurema yandi umunyarwanda cyangwa se mu kurema bwa bunyarwanda. Akenshi iyo ubivuga wambaye ingofero y'uko warokotse jenoside, hari igihe bidahita byumvikana uko bikwiye, ariko dufite imiryango yacu ituye cyangwa se ibana n'abandi yaba mu byaro cyangwa se mu midugudu. Reka rero duhera, ntabwo uriya muntu ashobora kubaho wenyine. Kugira ngo abe uwo ari we nuko hari abamuri iruhande. Icyongeye ariko noneho niyo tugiye no kwihuriza hamwe, tudakwiye no kwambara n'iyo sura yo kumva ngo nabarokotse, bikumva ko ari ibintu biri apari ya ndi umunyarwanda. Nuko no muri structure ishyiraho imiryango y'abarokotse nayo ni kimwe na structure ishyiraho imiryango yindi. Nta structure yihariye cyangwa se sinzi ko nabyita mu Kinyarwanda wenda honorable. Duhe nk'urugero here muri GAEG. Nuko muri GAEG cyangwa se na AEG nuko dufite abanyamuryango
bari mu byiciro nk'uko tuzi dufata urugero muri FPR honorable yarabikomojeho tuzi abakada tukamenya n'abandi bagiye bajoyininga no muri JAEG rero tugiramo abanyamuryango tukagira abanyamuryango b'icyubahiro tukagira abanyamuryango b'abayoboke igihe cyose wemeranya n'amahame ya JAEG cyangwa se AEG uraza tugakorana kuko tuzi neza agaciro ko kugira amaboko cyangwa se kugira abantu mufatanya mu kuzamura. Niba nakumvise neza ntabwo mwakira gusa abarokotse jenoside yakorewe abatutsi. Niko bimeze. Aho niho nifuza ko hari ijambo rimwe ubwira urubyiruko muri rusange Honorable Minister dusoza. Urubyiruko uno munsi rurasabwa iki? Rurasabwa byinshi yego ariko tugeze muri gahunda ndi umunyarwanda umunota umwe wihanganye ukakoresha neza byamfasha. Urakoze cyane. Urubyiruko rwacu ni rugomeze rugire inyota yo kumenya amateka, kumenya isano muzi no kugomeza uyu muhigo wo kubaka ibyagezweho, kubirinda no kubyagura. Hari ingorane ishobora kuba iyo umwana agiye gupfobya icyo atazi atabonye. Yego. Aho kugira ngo agire imbaraga kumenya icyo atazi atabonye agatangira agipfobya. Indi ngorane ihari ku bakuru bagomba kwirinda ni uguhakana icyo uzi wabonye, bigatera abato kutagira icyerekezo. Ibyo ni ukubyirinda cyane. Noneho kumenya ngo sinzahora ndi muto. Ntabwo abana badukurikiye ari abana uyu munsi mu myaka 10 bazaba ari abagabo n'abagore. Nubyara nukura nubona inshingano utaramenye iby'i Rwanda uzabyitwaramo uti. Ni igihe cyiza kuko niyo utarayobora babiri uba wiyobora. Iyo urengejeho umwe baba babaye benshi. Umuyobozi rero utazi igihugu aba bana b'Abanyarwanda ntibamenye u Rwanda, bamenye ingorane zarwo, bimenye mu muzi aho baturuka, noneho banibone mu ruhando mpuzamahanga bari kurwanira u Rwanda, bari kurwanira ishyaka u Rwanda, bari kwimana u Rwanda, bari gukora ibishoboka byose ngo batara mu Rwanda aho kurutaramana. Iki gihugu cyacu kibaye igihangange kubera abantu babihagurukiye. Tukirinde, tugikorere, tukirengere, natwe abazaba ari abana mu gihe cyacu turi bakuru cyane bazanezezwe nuko tutapfushije ubusa kubana n'intwari turi kumwe nazo uyu munsi, tutazahorana nk'abantu ariko tuzahorana intekerezo zabo, tuzagure, tuzungure, u Rwanda ntirugasubira inyuma. Ndabashimiye. Ati u Rwanda ntirugasubire inyuma nibyo koko. Ese izi raporo kare ebyiri twavuzeho wowe nk'urubyiruko aho wicaye zivuze iki kuri wowe? Shiri ku bute ntabwo ari page nyinshi cyane ujyanye na page ushobora kuba warasomye mu ishuri. Gerageza usome umenye neza amateka ndetse n'ukuri kw'igihugu cyawe nk'uko Honorable yabitubwiye ndetse na Chantal yabitubwiye kugira ngo umenye neza uko ujya guhangana n'abapfobya bakanahakana amateka yawe. Banza usome ubanza umenye neza nawe awuza kumenya aho watakira. Reka rero nshimire Honorable Bamporiki kuba witabiriye ikiganiro cyacu. Tugushimire Honorable Clarisse, tugushimire Theophile, tugushimire Madame Marie Chantal Nduhungire kuba mwitabiriye namwe ubutumire bwacu. Kanshimira abantu bose bahisemo kubana natwe ariko mire no kwitsinda rigari rya RBA yadufashije ku buhanga bw'ibyuma. Njye nitwa Andrew Kareba.